banumva biryoshye cyane. Banumva ari nko kwishyiramo imboro mu gito. Twarimo tugaruka ku itandukaniro ry'umugabo nanutse n'ubyibushye ku bijyanye no gukora icyo gikorwa. Nanubu ntabwo ndumva uburyo ki umuntu ashobora kuvuga ati ngewe nimba ari uko nzajya nishakira umugabo ubyibushye cyangwa se unanutse niba ubikora neza. Nge rero mu buzima bwanjye ukuntu mba numva mbitekereza amarumva nashaka umugabo muto mutoya. Noneho akajya ndongora nyine nk'ukuntu numva mbishaka. Ukuntu numva mbishaka azajya kundongora abanza mpe karisi nyine abanza nkarise namara konkarisa ashyiremo intoki namara kwishyiramo intoki ubwo narangiza imbora itayivikamo mite numva ari uburyohe. Mba numva ari ugiye mu buzima bwanjye nakwishakira umugabo muto muto nibuze kurongora cyane. Deep Secret TV, mabanga y'urugo n'imyidagaduro.